ubwo nokuvuga ngo umuntu utaramenya iri somo ry'abamareka ngaryige neza ashobora no gusenga abamareka atari abamareka bo mwijuru tubuye ngiye umuntu asenga akavuga ngo dukandagiye satani yamaraga kubita ikirenge hasi abwo aziko satani ari umwuka no gushaka kuvuga ko tugomba kwirukana abademoni ariko twaberetswe guzaze tugomba kubirukana ariko twaberetse igisigaye wabirukana mu mutima ukiranu kandi bakwegera ntabwo kigishobora kuburamo none uravuze uti keretse waberetswe nibwo wakabirukanye aho ni mu Rwanda onyumbe Elizabeth n'umukinwaze w'ikinshasa ni watangije uwo muvema bita ministère de délivrance combat spirituel yo gukandagira no kurwana n'imyuka mibi ahitari ariko ministère rukwayo nubwo yagize influence kubera abapantekote benshi bayisengeragamo muri Congo igira influence igira ibaraga cyane igeze no muri ADPR babigisha gukandagira abadayimoni ariko ntabwo ariyo yari buryo bwo gusenga bwa mbere ariko ubu bamenyereye gucaha ntaco babonye no mu biryo baracaha izo mpamvu muri Yesaya ibice 12 n'umurongo wa 12 arabango wanyenyeriyo mu ruturuturu iryo ni izina ryemeye guhabwa Yesu rikemerwa no guhabwa Satani bombi ni inyenyeriyo mu ruturuturu hari amazina bahuriyeho rero nkuko Yesu ari intare mu muryango wa Yuda na Satani ni intare yivuga kandi iryo jambo Satani risobanura ngo adversaire adversaire ni umubisha ariko kisopoze ku bintu byatunganijwe agashaka kuza asenya ibyakozwe nzanira umucunyi wa rubavu ukagenda n'amaguru kandi mukaza n'amaguru twibutse wa Rusizi mukagenda n'amaguru twibutse wa Nyagatare mukagenda n'amaguru twibutse wa Kirehe mukagenda n'amaguru twibutse wa Bugesera mukagenda n'amaguru n'ubwo ngo nizo mpamvu byatinze Imana yashatse kwerekana ubushobozi bwayo ngira ngo abamarayika uyu mwanditsi avugaga na abamarayika b'Imana baba ndi beza wozo uvuga bashinzwe kugufasha bazarako oya ni bose muri rusange bashinzwe kudufasha mu buryo kuturwanira ngo Satani n'abademoni bataduhitana na Satani nawe ashinzwe kutugerageza kugira ngo nitumutsinda twemerwe ntabwo dukwiriye kwizera abamarayika iyo biri muri Makabe ya kabiri ibice 12 ntabwo dukwizera abamarayika kuko icyo gitabo ntitwemera ko cahumetswe n'Imana ikindi abamarayika ubwabo bari hasi y'umuntu ntabwo dukwiriye kubaramya umuntu ari mu ntambara umuntu ari mu ntambara kandi Yesu yarabambwe kubwe ni iyihe ntambara ni ibishuko duhura nabyo bizanywe n'umwanzi n'umubiri wacu udushukashuka kugira ngo twishire mu bitunezeza n'isi iryoheye abisi nyine n'abazarimburanwa nayo noneho Imana kuko yaduhaye fakirite zose zishoboka ngo twirinde abantu barazivogera Imana nayo ntabwo twakora ikibi ngo itubuze kuko yaduhaye umudendezo twize ibyanditswe byera twiga ku Mana twiga kuri Yesu Kristo twiga ku mwuka wera twiga ku bamarayika twiga ku muntu kugira ngo abakristo bazazikurikira uko ari ibice 10 bazabashe gufata umurongo w'imyizerere ishitse kandi igana kuri Yesu Kristo azatujana muri amazu meza yaduteguye nitugerayo tuzahora turiri nzaba kumwe na Eliya nzaba kumwe na Abraham Deka ngusuze wowe mfite mukundwa kandi muvandimwe ubana natwe buri munsi ukurikira ibiganiro bitambuka kuri Iron TV ishakiro ry'ubutumwa bwiza ubwami bw'Imana turakwifuriza amahoro y'Imana gubwa neza huri habwo umugisha n'Imana kubera ko ufata umwanya ugakurikira ubutumwa bwiza butambuka kuri platform turabasuhuza mwese rero abari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda turasuhuza abari mu bigo byacu bitukikije bikikije u Rwanda yaba u Burundi abaturanyi bacu Congo Tanzania Uganda ndetse n'abari muri Kenya turasuhuza abandi mwese muri mu bigo bitandukanye yaba Mozambique Zambia Malawi Zimbabwe ndetse Madagascar naho hari abo tumaze kubona yo bajye bavugana natwe n'abari South Africa n'abari muri Afrika yo hagati ni benshi cyane ariko mwese tubifurije kubonera umugisha mu byo mukora turasuhuza abandi bari hakurya y'amazi magari ku mugabane w'Uburayi turasuhuza abari ku mugabane wa Amerika turasuhuza abari ku mugabane wa Aziya turasuhuza ndetse n'abari ku mugabane wa Oceania mugubwe neza mwese turagarutse uyu munsi rero mu kiganiro cyacu menya nibi na Pastor Mazibirego musanganyamatsiko ivuga ngo inyigisho nzima cyangwa inyigisho shingiro nizo twita doctrine zigizwe nyine n'ingingo 10 okay hanyuma
tukira aho ngaho nubundi reka tuguhe ikazi cyane hanyuma suza abadukurikiye nurangiza ubibwire ubundi udufashe gusenga dutangira ikiganiro cyacu turabasuhuza bene data batugana kuri channel Iron TV ni pasere mpazi birego ugiye kubasangiza ikiganiro ku nyigisho shingiro z'itorero cyangwa bita doctrine twaye tugeze ku ngingo ya kane niyo twarangirije ubushize tugiye gukomeza ni ya gatanu baze ubushize wari wavuze uti abantu bataramenyeza inyigisho cyangwa batariga kuri izi ngingo usanga bahuzagurika yaba abayobozi b'amadini yaba n'abakristo icyatumye Pawulo avuga muri Timoteyo ya mbere igice cya mbere ku murongo wa cumi yaravuze ngo hari inyigisho ziva mu butumwa bwiza ngo ariko budahuje n'inyigisho nzima mubangu yavuga ngo nzima hariho n'izipfuye hari muri Timoteyo n'ubundi ya mbere igice cya kane ku murongo wa mbere aravuga ngo hari inyigisho zitwa inyigisho zitangwa mu bantu ariko ngo ari iz'abadayimoni ubwo rero yatandukanije inyigisho abwira Timoteyo atari ko weho utange inyigisho nzima zihuje n'itorero inyigisho zaba zihuje n'ubutumwa bwiza dutanga mu itorero nizo zigize izo ngingo cumi twita doctrine inyigisho shingiro ziva ku mana ni ukuvuga ngo twari turangije inyigisho zo ku mwuka wera ubu tugiye gukurikizaho noneho abamarayika abamarayika ni icyigisho cya gatanu cyangwa ingingo ya gatanu ya dogitirine niyo turaganiraho dutangiye abamarayika turavuga ku bamarayika ubwo ni ukuvuga ngo umuntu utaramenya iri somo ry'abamarayika ngo aryige neza ashobora no gusenga abamarayika batari atari abamarayika bo mu ijuru ashobora no gusenga cyangwa akabumva nabi ashobora kubumva nabi tubuye nk'igihe umuntu asenga akavuga ngo dukandagiye satani yamaraga kubita ikirenge hasi ntabwo azi ko satani ari umwuka ari byo bigezweho ntabwo azi ko satani atabera hose icyarimwe ubundi ukuri nyako kw'inyigisho nzima ukandagira satani ari ukugize iyerekwa ko yateye kuko satani afite ingabo ze abadayimoni rero ntabwo wavuga ngo wamagaje abadayimoni utaberetswe kandi batabera hose icyarimwe nese n'ubamagana badahari none gushaka kuvuga ko tugomba kwirukana abadayimoni ariko twaberetswe gusa se tugomba kubirukana ariko twaberetse igisigaye wabirukana mu mutima ukiranuka kandi bakwegera none se pase ko amadini ya gikristo ya giprotestani yose mu isengesho basenga adashobora kubamo ijambo ngo twirukane satani n'abadayimoni baba bakosheje ndi kuvuga ngo iyo ukiranuka ntabwo ukoresha amagambo n'umugeri buriya umutima uba wananiwe nizo mpamvu ukandagira wibwira ko imbaraga z'umugeri rwagira icyo utwara satani satani ni umwuka reka tubanze twinjiremo neza ubanze uduhe amakuru neza y'abamarayika tubone kugaruka kuri iyo ngingo kuko urumva abantu bose mu masengesho basenga mu madini ya giprotestanti yose ntago ashobora gusoza atavuze ngo twirukanye satani n'abadayimoni bose bagatavuga ngo mu izina rya yesu ntago iki gishobora kuburamo none uravuze uti keretse waberetswe nibwo wakabirukanye aho ni mu rwanda aho ni mu rwanda aho bagera bakakubaza nko muri kenya bati ko twumvise wirukanye abadayimoni urababonye bateye ngo tugufashe kandi wabirukanye utababonye weho wiganaga injyano yo musengeramo iwanyu ariko ntabo wabonye none se muri kenya ntabwo bashobora gusenga ngo birukane abadayimoni ndi kuvuga ngo haraho nagiye muri kenya barambaza ngo mbese ngo ko uriya avuze ngo icyo twamaganye na abadayimoni ngo arababonye ndavuga nti niyo misengere y'iwacu birukana batababonye kubw'injyano y'amagambo y'amasengesho bakoresha gusa ariko ntabo babonye kuko igihe cyose twirukana satani ntabwo aba ahari aba ari aho ushobora kuhagera rimwe na rimwe ashobora kuba adahari noneho turavuga ku bamarayika satani ni marayika maze paze tukira muri kenya tuvuge ko ibyo batajya basenga nk'uko abanyarwanda basenga naho nageze no mu rwanda hose ntibasenga batya ariko oya ni hose oya none se abadivantise harabanguje navuze abaprotestani navuze abaprotestani abadivantise ni abaprotestani gute reka ntabwo yego gute se pasi abantu bose bari bafite confession ya christianisme batari abagatulika niyo bita protestanti yagiye yidiviza yigaba mu duce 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 yego ndabyibutse ko abadive nabo bakomoka kwa martin luther ubwo ni ukuvuga ngo
n'abatemwe nibajya birukana abadayimoni. Oya, none se aya matoro ya gipanikoti hari hari ya matoro tujye tuno kuvuga ari iwanyu muri sepake ari iburundi muri sepepo cyangwa se pantikoti y'Burundi ari na pantikoti yo mu Rwanda nibo bakunda kwigurukana batari ariko nuko wamenye pantikoti wenda cyane wenda nkanyuma ya 94 no wayingiyemo cyane urayikengera ariko nje wayimenyere mbere y'94 iyo muvema ahubwo ni ya ministere de délivrance combat spirituel basse ministere de délivrance ikomoka i Kinshasa uwo mugore osho orenga o Nyumbe Elizabeth. Elizabeth Onyumbe Elizabeth ni umukinwaze w'Ikinshasa ni watangije uwo muvema bita ministere de délivrance combat spirituel yo gukandagira no kurwana n'imyuka mibi ahitari. Noneho muri 94 iyo muvema yambutse turutse Goma ni Kinshasa igeze muri ADPR babigisha none ku deliver ariko ministeri rukwayo nubwo yagize influence kubera abapantekoti benshi bayisengeragamo muri Congo igira influence igira ibaraga cyane igeze no muri ADPR babigisha ukandagira abadayimoni ariko ntabwo ariyo yari buryo bwo gusenga bwa mbere intambara iyo wangu iyo twamba harasenga usaba ngo mu izina rya Yesu muri riti misanzwe ariko ubu ngubu senze ntuvuge ngo ico twamaganye ni imyuka mibi nabazimu nabazimukazi nabadayimoni mu izina rya Yesu bakakwikiririza bagira ngo ntiwasenze abazimukazi babaho se pase nubujije abamarayika ntabwo bagira igitsina ariko urabona hari ukuntu abantu basenga wenda yitunze gakeya akaba yavuga ati twirukanye imbaraga zose z'umwijima mu izina rya Yesu mwese mukavuga ati amen nibyo imbaraga z'umwijima zirahari ariko kuko tutize doctrine twari dukwiye kumenya ko izi Imana arizo zibera hose icyarimwe izo zitabera hose icyarimwe rero bisaba iyereko mukanya kwa ruvuze ngo Satani abera hose icyarimwe oya oya navuze nti kuko Satani atabera hose icyarimwe ashobora gutera inzererezi yo gice cya Berburu kwa gatandatu arazerera arazerera wahura zerera arazerera ariko yateye ukabimenya iyo werekwa ukabijya ko haje ikintu kitari mu bumana ukakibona kandi kirwanya Imana icyo gero nibwo uvuga uti turatewe ugahaguruka noneho ugacaha ariko ubu bamenyereye gucaha ntaco babonye no mu biryo baracaha naze ubu tuvuge ko mboreka tubanze twinjiremo neza none pase dutangire ku isomo rya bamarayika abamarayika bari mu byiciro bingahe bateye bate bimeze bite abamarayika abamarayika ni ibiremwa by'Imana so the creature ni ibiremwa ariko baremwe mbere y'abantu noneho rero bafite ibiki imigabane bakurikije imirimo bakora kuko biri tubwira nka Yesa ya gatandatu hari abashinzwe kuramya bita abaserafi ariko usomye itangiriye igice cya gatatu umurongo waho wa 22 ubwo Imana yari imaze kwirukana Adamu na Eva muri yango bya Edeni ijambo ry'Imana riravuga ngo irindisha ingobyi abakerubi kugira ngo umwana w'umuntu atongera kurambura ukuboko agakora ku giti cy'ubugingo iramwirukana muri yangobye abo bashinzwe kurinda babita abakerubi noneho rero za kategori nyinshi hakaba nka Mikayeli ushinzwe kurwana umurwanyi nk'umusirikari uja ku rugamba akajya ku ntambara ugihe yarwanaga na Satani bapfa intumbi ya Mose urabibona muri Yuda umurongo wa 9 urabona Mikayeli arwana na Satani ari kumanuka ava mu ijuru ari we aragiye gukora imyigaragambyo kugira ngo agere ku Mana Imana yamurekeye Mikayeli kuko ijambo ry'Imana rivuga mu byahishuwe 12 umurongo wa 7 ngo nyamara Mikayeli niwe wa marayika ukomeye ubwo yakiranaga na Satani akarwanana n'ingabo ze Satani nawe akarwanana n'ibitero by'ingabo ze kuko Mikayeli ni marayika arwanana n'abamarayika ibarwanya Satani nawe afite abamarayika ariko bo bakabi nyuma yo kugwa biswe abadayimoni abaguye rero kiriya kimwe cya gatatu cy'inyenyeri bavuga mu byahishuwe 12 umurongo wa 2 kugeza kwa gatatu kiriya kimwe cya gatatu cy'inyenyeri Satani yamanukanye ntabwo bose ari inzererezi ku isi bamaze kugera ku isi Imana yabonye ko ari benshi abantu babushobora kubura umutekano ibasigira bake ba experience y'intambara ni ukuvuga ngo hari abamarayika Imana yafashe ubwayo irababoha
muri Petero ya kabiri bice y'umurongo wa kane arabanga kuko Imana itababariye abamarayika bakoze ibyaha ahubwo irabafata irabahambira ibabohera mu mwijima kugira ngo barindirwe gucirwaho iteka bakabazahoga Yesu agarutse kugira ngo barimburanwe na Satani hakaba n'abandi ro basigaye nk'abarya batera abantu nka kuri yavuga ngo Yesu ahura n'abantu bari batiwe n'abadayimoni abo ngabo b'inzererezi basigara ari bake bagora abantu ariko abantu bagakirana nabo na Satani kugezana n'uyu munsi wa none utaboshwe ariko akaba azerera nk'uko byanditswe muri Yobu igice cya mbere ubunongo wa gatandatu ngo Satani uraturukaye wewe nyine arabyibwira ati ndaturuka mu isi no kwizereramo Yesu abone umugaragu wanje Yobu kwari umukiranutsi utunganya kirinda ibibi urumva ubwe yarashubije ngo mvuye mu isi no kwizerera mu kugeza uyu munsi wa none ni inzererezi abo bamarayika rero bakora bafite za fonction imirimo bakora ariko Mikaeli akabashinzwe gutabara aho byakomeye aho abakristo bana n'Imana ikohereza Mikaeli agatabara noneho ari abamarayika niko bameze bafite ababi n'abeza mubabi hakabamo Satani n'abadayimoni noneho mubeza hakabamo afite imirimo itandukanye nkuko twabivuze ngo marayika ukomeye tukavuga abakerubi n'abaserafi ubwo rero Satani amanutse avuye mu ijuru ntoyongeye kugira yanagumye kwitwa Satani ariko mu ijuru yitwaga Lusofero yahinduye izina ageze ku isi Lusofero bisobanura ngo umutwara muco yari umuririmbyi perezida wa korari uzi kuririmba ubarusha bose nizo mpamvu muri Yesaya ibice 12 umurongo wa 12 aravuga ngo wanyenyeri yo mu ruturuturu iryo ni izina ryemeye guhabwa Yesu rikemerwa no guhabwa Satani bombi ni inyenyeri yo mu ruturuturu hari amazina bahuriyeho rero nkuko Yesu ari intare yo mu muryango wa Yuda na Satani ni intare yivuga uko ni ukwishushanya aje akora kugira ngo yishushanye n'umwana w'Imana bikabuyobera ariko wanyenyeri yo mu ruturuturu we mwana w'umuseke kuguye ayo magambo niko yanditswe ubwo noneho rero iyo ateye abanyamwuka baramubona kuko ikirere kirahinduka kandi iryo jambo Satani risobanura ngo adversaire adversaire ni umubisha ariko kisopoze ku bintu byatunganijwe agashaka kuza senya ibyakozwe kandi akabisenyesha kwigana ni ukuvuga ngo abanza kwishusho y'Imana yamara kwishusho y'Imana akabona gusenya iby'Imana kugira ngo batabimenya niko akora nk'uko mu kuva karindwi hariya umurongo waho wa 11 havuga ngo Mose na Aroni bajugunya inkoni hasi imbere ya Farawo Farawo naravuga ati ibindi abimenyere kuko ashushanyaga Satani na wajugunya inkoni hasi ihinduka inzoka ya nzoka abari bari mu mateka yasaga ni ya Mose ndetse Farawo ashyiraho akarushahamagara abakonikoni bose n'abapfumu n'abashuni bo mu gihugu cya Egiputa ngo bazane inkoni zabo bazijugunye hasi zose zihinduka inzoka isa ni ya Mose ubwo rero ni ugushiririjwe mu bantu abantu batangira kuvuga ati none ko Farawo akoze inzoka isa n'iya Mose ndetse akarushaho agakora nyinshi kugira ngo bamwizere ariko noneho iby'Imana ntabwo bihutiraho biratinda ariko bikaza ari ukuri kandi bigahoraho abihanganye mu mateka muri panorama de la Bible ijambo ry'Imana rivuga bibiri nani amateka avuga ko iyo nzoka yamaze imyaka ibiri n'igice itegereje inzoka zose za Farawo zize akarusho k'Imana rero nk'uko bivuze ngo iby'Imana bihoraho irazisakumira zimira kandi ingana nazo Imana iyiha ubushobozi niho bavuze bati niyo yari Imana mwemere Mose na Aroni ngo yahamaze imyaka ibiri n'igice Mose yaragiye sayishyira kwa Farawo igumisha yarigendera yagumye aho ngaho Bibiliya iravuga ngo irahinahina ikavuga ngo kanaka twita umugore w'inda abyara umuhungu arongera mu twita iruhagira ngo byabaye mu saha imwe cyangwa mu munota umwe ariko iby'Imana ni ukuvuga ngo yarajya ijugunya hasi ndaguha grandeur y'igihugu Egiputa ni igihugu kinini cyane kivuye mu Rwanda inshuro 39 gikubye u Rwanda inshuro 39 nk'uko Kongo ikubye u Rwanda inshuro 89 ufashe superficie y'ibyo biguka divizi y'u Rwanda Egiputa avamo 39 none nta modoka zari zihari ngo bahamagare umucunyi wo ku mpera y'igihugu ngo aze aje mu modoka ubwo wajyaga kumuzana mwibukije yagendaga n'amaguru
nzanira umucunyi wa rubavu ukagenda namaguru kari mukaza ramaguru twibutse wa rusizi mukagenda namaguru twibutse wa nyagatare mukagenda namaguru twibutse wa kirehe mukagenda namaguru twibutse wa bugesera mukagenda namaguru nubwo ngo nizo mpambu byatinze imana yashatse kwerekana ubushobozi bwayo kugira ngo imanzi kureho ubushobozi mu nzoka z'abanyegiputa zose izimirire rimwe nge nagira ngo ahubwo kwa farao habaga hari abakonikoni bebe mu rwego rwo hejuru yatoranije mu gihugu cyose bibiliya ntabwo ari kwivuga iravuga ngo babanza guhamagaza abakonikoni bo mu gihugu cya Egiputa bose ukavuga uti imyaka ibiri bari bategereje ko bose bahagera izo nzoka zihagera izisakumira rimwe irazimira babona kwizera ni imana ariko noneho kubera byatinze abantu bari batangiye kwinangira bavuga ko ntacho Mose amaze ntacho azababarira nico satani abashaka noneho rero abamarayika ni benshi abadayimoni nabo ni benshi uribuka babandi bari bari mu bantu Yesu yahuraga nabo muri Matayo 8:28 barabaje ngo bese muri bande abadayimoni basubije ngo iki ngo turi ingabo kubera turi benshi bisobanura ngo abari benshi none se pasi wenda tukira aho ngaho aranona tweretse ngo Imana yafashe abamarayika bamwirabazirika kuki wose itabambitsiye minyuru aba umuntu agomba kunesha ari uko yahanganye gusomya abaheburayo igice cya mbere 14 havuga ngo na satani ari mu bakozi b'Imana aravuga ngo mbese imyuka yo abamarayika bose si imyuki ikorera ifutumwa gufasha abazaragwa agakiza ndugujaje kuba kuno satani yavuzwamo hariya se imyuka yose abamarayika bo ni imyuka satani aragufasha abazaragwa agakiza nibyo gute uhembwa ruko aneshe satani sirwo rugamba se ntago yo pasi ntago afata abadayimoni nguvuge ko ari abakozi b'Imana bari bugufasha abazaragwa agakiza nibyo hoye oye nibyo nkubwiza ukuri singe jewe ndagira ngo usobanure kuki satani ataboshwe kuki badayimoni bamwe Imana bafashe kwabo abandi nibabohe kubera iyihe mpamvu hari n'abavuga ko satani yaboshywe cyane nk'abateolojiya ngo ubaboshywe ariko wende tube tukiriza icyo ngicyo kubera iki imana itabuze igihe cyo kuwa kwa satani ntikiragera mu byahishuwe 20 birahari urabizi nawe ntaho cyari cyagera ariko noneho urugamba turwana rwanditswe mu Baefeso 5:12 haravuga ngo ntabwo dukirana n'abafite inyama n'amaraso ahubwo dukirana n'imyuka mibi yahantu ho mu ijuru ni ukuvuga ngo kuko bazerera bashobora kugera mu kirere bashobora kugera ikuzimu abo badayimoni kuko batagira umubiri ariko umukristo uri mu rugendo icyo ashinzwe gukirana nabo kuko nibo bazana ibyago ku bantu noneho rero nawe kugira ngo uneshe ukirana nabo narizo mpamvu baravuze ngo ntabwo dukirana bafite inyama n'amaraso ntabwo ari abantu baturwanya niyo myuka mibi Imana iyo yateguye urwo rugamba ngo turukore Imana yateguye urwo rugamba iyo nyungu kuko duhangana n'abadayimoni ngo tubone guhabwa agakiza oya isi se satani ntiyayigabanye ibyo ndabyumva yarayigabanye ariko hari uburyo uvuzemo rya jambo ryo mu Heburayo ko rireba n'abadayimoni na satani myuka yose ngira ngo abamarayika uyu mwanditsi avugaga na abamarayika b'Imana baba ndi beza wozo uvuga bashinzwe kugufasha abazaragwa oya ni bose muri rusange bariya bashinzwe kudufasha mu buryo kuturwanira ngo satani n'abademoni bataduhitana na satani nawe ashinzwe kutugerageza kugira ngo nitumutsinde atwemerwe kuki Imana ishaka se ko tunda kurwana ngo dutsinde ni ukugira ngo igaragaze tugaragaze gukura ko kwizera kwacu kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo kugira ngo agaragare ko yemewe hahirwa uwihanganire mugerageza noneho nambara kunesha azagaragara ko yemewe kwemerwa bisanga utsinda ikintu none se kubera iki icyo kintu Imana yemeye ko kibaho icya mbere satani n'abadayimoni niyo bakurwanira ugatsinda uzarimbuka none ubu urumva ari abakozi b'Imana se kuko Imana yaguhaye ubushobozi bwo kubanesha noneho wiraye koko bakunesha ariko kuko Imana yaguhaye ubwo bushobozi bwo kubanesha nizo mpamvu ari weho nyir'inshingano ubwo twabita ko ari abakozi b'Imana ni abakozi b'Imana kuko batuma abantu bayungururwa bagakira ku rugero rushitse Yakobo igice cya mbere 2:2 haravuga ngo bene data mwemere ko ari ishimo rwose ni mugubwa gitumo nibibagerageza bitari bimwe
mumenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu gutera kwihangana, ariko mureke kwihangana gusohoze umurimo wako, mubone gutungana rwose mushitse mutabuzeho na gato. Ni igipimo Imana ireberamo abizera kuko guhangana kwabo nuko hari. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ahirwa uyihanganira ibimugerageza, arahirwa kuko yabinesheje. Ubwo si Imana yamwemera atakoze urugamba akaba yanesheje iki? Kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo turi ku rugamba twese. Urugamba turwana narwo ntabwo ari urw'uyu mubiri, ahubwo urugamba turwana narwo ni urw'umwuka. Kubera abadayimoni ari umwuka na Satani akaba ari umwuka ariwe shefu wabo, abarwanya Satani nabo bamurwanya mu mwuka. Isi rero kuko yayigabanye na Yohana ya mbere igice cya 5 umurongo wa 19 haravuga ngo turi ab'Imana bene data, ariko isi yose iri mu mubi. Nuvuga ngo kuko turi abimukira hano ku isi tutari iwacu, Satani nyirayo wayigabanye atugezaho amaboko uko yishakiye, ariko Imana yaduhaye intwaro zose zo kwizera zatsinda Satani. Arabo Efesi igice cya 6 zirahari. None pas umushaka kutwereka ko abadayimoni na Satani ari abakozi b'Imana, na abakozi b'Imana mu buryo bwo gufasha abazaragwa gakiza, mu buryo bwo gufasha abazaragwa gakiza, ariko bo ntibakaragwe. Nukuvuga ngo ubundi Satani akora hakora nk'ikiraro cyambutse abantu, ariko kubera iki? Kuko Imana iri Adamu na Eva ntabwo yamuremeye kugira ngo arwane iyi ntambara turi kurwana. Oya, ntabwo Imana ariyo yanateguye kugira ngo Adamu arwane iyo ntambara, ahubwo ni intege nke, ni ingaruka y'icyaha, ni umuntu wabigize. None kuko hanyuma Imana itinategura ati si komeza uyirwane, kandi uwo muntu ugushutse azakomeza kurwanya hanyuma azabone kuguhabwa. None ko na Satani nawe yakoze imyigaragambyo ari mu ijuru nyuma yo kuremwa k'umuntu, Imana ikamanura ngo ase nayo yakayigabana, si uko byari biri mu bushake bw'Imana. Ijambo ry'Imana muri Luka 4 umurongo wa 4 wa 5 aribwo Satani yajanaga Yesu ku musozi akamubwira ati amwereka ubutunzi bwuzuye isi n'ubwiza bwabwo, aribwo yamubwiraga ati nuvuka mukandamya ibi byose ndabiguha. Ntabwo yamuhakanije kuko Satani yaravuze ngo kuko nabigabanye. Satani avuga ati kuko nabigabanye. Yesu ntabwo yavuze ngo urabeshe yabigabaniye, kuko arazi ko ari mu burenganzira bwe. Ngo rero twe icyo dushinzwe turi abanyamahanga mu isi kuko yagabanywe n'umwanzi, abanezerwa ku isi n'abahuje na Satani n'imirimo ye. Imana iturebera mu rugamba twarwanye n'umwanzi, iyo tunesheje rero duhabwa ikamba, nicyo ashinzwe. Ntabwo abamarayika bashobora gupfa, ntabwo abamarayika bashobora kurongorana, ntabwo abamarayika bashobora gucungurwa, kuko ijambo ry'Imana ryanditswe mu Baheburayo ibice 2 umurongo wa 16 baravuga ngo tuzi ko atari abamarayika yatabaye ahubwo keretse urubyaro rwa Aburahamu. Noneho rero abamarayika ntibapfa, abamarayika ntibakora ubukwe kuko batagira igitsina, abamarayika bazacirwaho iteka Yesu agarutse mu bwiza bwe. Ariko amahirwe abantu bafite ni uko bashobora kwihana bakababarirwa. Ntabwo abamarayika bihana, abazacirwaho iteka ntibashobora kwihana ngo Imana yongere ibemere. Hari abatoranijwe hakaba n'abazacirwaho iteka bari ukwabo, niyo mahirwe umwana w'umuntu afite. Ntabwo rero Yesu Kristo yaje gutabara abamarayika, ahubwo yaje gutabara abakomoka ku rubyaro rwa Aburahamu. Niko ijambo ry'Imana ritubwira nitwe. Pazi, kubera icyo uvuze ngo hari abatoranijwe, abatoranijwe ni abahe, abacuruho iteka ni bande? Nka Mikayeli yaratoranijwe, ntashobora gukora icyaha, ariko Satani nawe wakoze icyaha ntashobora kwihana. Abandi bamarayika batoranijwe ni abahe? Ni nka bariya bakerubiri, nka bariya abaserafi tuvuga, abamarayika bera bahagurukira gutabara, ni mu buryo bwabo ngabo, ni benshi. Hanyuma abaciriweho iteka ubwo ni abahe? Ni nka Satani, abadayimoni, afite amazina menshi. Ashobora kwitwa Abadone, ashobora kuba umubisha, ashobora kwitwa umwicanyi, ni amazina menshi afite. Hanyuma ngira ngo akawenda ni kwari gusobanura akarebana n'abamarayika, ni ikihe kindi wakongera kwa marayika kugira ngo tujye ku yindi ngingo ya kabiri? Abamarayika ngira inama nk'abantu bizera,
ntabwo dukwiriye kwizera abamarayika. Biri muri Makabe ya kabiri ibice 12, ntabwo dukwizera abamarayika kuko gitabo nitwemera ko cahumetswe n'Imana. Ikindi abamarayika ubwabo bari hasi y'umuntu, ntabwo dukwiriye kubaramya nkuko byanditswe mu byahishuye 19 umurongo wa 11, ntabwo turamya abamarayika. Ubwo rero nabo ubwabo ntibemera ko tubaramya kubera bazi ko bari hasi, ariko umuntu afite agaciro imbere y'Imana kurusha marayika kubera ko we ashobora kwihana kandi Yesu yamubambiwe, Imana ikamurebera mu mwana wayo Yesu Kristo. Maze kubera icyo uvuze ngo marayika ntarusha agaciro umuntu, kandi tubona ni ibiremwa by'umwuka, twabonye ko ari imiyaga, bafite imbaraga, bashobora kwigaragaza bakongera bakabura, bashobora kugendesha amaguru cyangwa bakaguruka, ubushobozi bafite ku mwana w'umuntu ntabwo afite. Kubera icyo uvuze ngo umuntu arusha ubushobozi abamarayika, uwo abamarayika barusha ubushobozi ni umuntu utarimo Kristo, kuko Kristo arusha abamarayika ubushobozi kandi akaba yarabagiriye impuhwe mu mugambi wo kubacungura, ntatekereze ku bamarayika kandi abacumiye bari bahari, nuko barushije agaciro abamarayika. Kandi koko abamarayika bari bahari bacumuye, yego, kandi twese n'umuntu nta mbabazi agize asaba. Oye, yaba ari abadayimoni abo bamarayika ntibasabye imbabazi? Ntabwo twandikiye Imana ngo iduhe Yesu. Ni ukuvuga ngo ahantu ko mwumvise kabirira, ni ukuvuga ngo ari umuntu yaracumuye, ari marayika yaracumuye, ariwe aribo badayimoni na Satani. Ariko Yesu umuntu ntiyasabye imbabazi, Imana ibone kohereza incungu na Satani ntazo yasabye, ariko Imana itoranya umuntu ko ariwe ugomba gucungurwa. Akoze ko umuntu akaze umuntu afite agaciro cyane kubera yari mwe mu ishusho y'Imana. Imana imuha agaciro cyane, iremera kwitanga ubwayo Yesu, noneho aza cy'Imana yishyize umuntu kugira ngo umuntu abashe gucungurwa, yemera kubabazwa ku bwe, ntiyababarizwa abamarayika. Wagiye utubwira yuko aya madini tubona hari kontekste wabivuzemo ngo ni amakominote, hari kominoti imwe se n'imwe, reka wenda mvuge nk'ebyiri nubwo zihari nyinshi no mu bihugu bya Aziya. Yego, hari dini rimwe abatwezi cyangwa se abarangi, iyo ni dini rizwi, basenga ngo abamarayika, kandi n'ubundi ngo abarangi ngo ni abamarayika bera, bavuga ngo ni abamarayika bera. Aba bantu bavugaho iki? Aba bantu babarangi basenga abamarayika? Bibiliya ntibyemera nk'uko nakubwiye ko nabo tubasenga. Birabyiyemerera ngo agiye gupfukama Yohana ngo amuramye, uravuga ngo ndi imbata nka bene so, ndi mugenzi wawe, aravuga ngo windamya ahubwo uramye Uwiteka wenyine. None ko bari kuba basenga ni abayobi, kandi ko bafite abayoboke benshi. Abayobye nibo baba benshi nyine, hari n'abajyayo ngo bakiza n'indwara nyinshi abantu bakunda kugira ngo ngabo bamareka babahusha. Oya, Satani nawe arakiza iyo abesha nakora ibitangaza bikiza. Abandi njya numva bakunda kubivugaho cyane ni abasilamu, dini rya Isilamu. Yego, bakunda kuvuga ku bamarayika ku buryo berekana ko hariho na niba ari na za nyabingingo nziza, mbega ngo hari abamarayika beza n'abamarayika babi. Ibyo ni ibya Korowani, ariko ndavuga ijambo ry'Imana ryanditswe byera, ntabwo byemewe. Abo bose abari abayobe si bo gusa, n'andi madini menshi yitirira itorero nayo niko ameze. Hari benshi basenga abamarayika n'abagaturika bashyize ko abamarayika batabasenga. Ntabwo nari mbizi, nabonaga ari ibishushanyo basenga gusa. Oya, nabo barimo n'abera bapfuye abita abatagatifu. Abatagatifu ni ukuvuga ngo twebwe turi kwiga ku isomo rirebana na doctrine, kugira ngo abantu bave mu guhungabanywa n'imiraba n'imiyaga y'inyigisho z'uburyo zitandukanye n'ayo madini. Niyo mpamvu twifuza kujya ngo dusobanukirwe, kuko hari abantu benshi bemera ko abamarayika bagomba gusengwa, bakaba banamera n'idini ribikora, kandi bakajya gusengerayo bavuga ngo turakije. Abo bantu urababwira iki? Abo bantu ndababwira ko ibyanditswe byera bitabyemera. Turebye hano mu ijambo ry'Imana mu byahishuriwe Yohana igice cyaho ni cya 19 umurongo wa 9 kugeza ku wa 10, haravuga ngo arambwira ati wo ni marayika andika uti hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama, kandi ati ayo ni amagambo y'ukuri kw'Imana. Nikubitira hasi imbere y'ibirenge bye kumuramya, ariko arambwira ati reka have ndi imbata mugenzi wawe
kandi ndi mugenzi wa bene so bafite guhamya kwa Yesu. Imana abariyo usenga kuko guhamya kwa Yesu ari umwuka ubuhanuzi. Ntabwo bemera nabo kutubaramye. Nabo ndi babyemera. Nabo ndi babyemera. Ubwo abantu basenga ba marayika bari nabayobe. Nabayobe. Twagiye ku ntego yacu ya gatandatu. Ya gatandatu umuntu. Umuntu. Mu cyigisho cy'umuntu bacyita antropoloji. Naho mu cyigisho cy'abamarayika bacyita angeoloji. Ni ukuvuga ngo umuntu yaremwe mu ishusho y'Imana, na nizo mpamvu mu isezerano rivuga ngo turemo umuntu ase natwe agira ishusho yacu, byanditswe muri tangiriro gice cya mbere umurongo wa 26. Bigaragara ko umuntu yaremwe mu ishusho y'Imana. Umuntu rero akiri mu gihe cy'ubuziranenge, umugambi w'Imana kwa kugira ngo Imana ije ibone umuryango uyuba iganire nawe, isabane nawe. Ariko umuntu ananirwa kurinda ubusugire bwe, yoshwa n'umwanzi, na nizo mpamvu ingaruka y'icyaha yaje kuba ingorabahizi ku bantu. Amaze gukora icyaha rero agwana n'ingaruka z'icyaha. Na Yesu Kristo aje gucungura akuraho icyaha, ariko umuntu asigarana ingaruka zacu. Nubwo ngo afite ubugingo ariko afite urugamba, intambara. Umuntu afite urugamba, turakirana n'umwanzi, kandi Yesu Kristo yaratubambiwe, ariko uruhare rwacu mu ntambara rurahari kandi ruragerwa. Mu Bakorinto ba mbere ibice 9 ku murongo wa 25 kugeza kwa 27 haravuga ngo umuntu wese urushanwa yirinda muri byose, ngo abandi bagenzereza abatyo kugira ngo bahabwe ikamba ryangirika. Abo ni abazarimbuka babizi, bitwa abakozi b'Imana. Ariko twe tugenzereza dutyo kugira ngo tuzahabwe ikamba ritangirika. Noneho rero ngo turakurikira, ntabwo dusa n'abataza aho baja, dukubitana ibipfunsi ngo ntabwo dusa n'abahusha, tubabaza imibiri yacu tuyikoresha uburetwa kugira ngo ahari tutazabwiriza benshi, natwe nyuma y'ibihe tukazaboneka ko tutemewe. Bisobanura ngo umuntu nubwo yacunguwe kukanda ariko akaba yarasigaranye ingaruka y'icyaha, ari mu ntambara. Anizo mpamvu muri Yobu 14 avuga ngo umuntu wese uri mu isi afite uruhare mu ntambara. Umuntu ari mu ntambara. Kandi Yesu yarabambwe kubwe. Ni iyihe ntambara? Intambara dukirana nazo ngo ntabwo ari izi umubiri. Ni ibishuko duhura nabyo bizanywe n'umwanzi. Ni umubiri wacu dushukashuka kugira ngo twishire mu bitunezeza. Ni isi iryoheye ab'isi nyine n'abazarimburanwa nayo, ibyo byose bikadushukashuka. Noneho urugamba turimo ni urwo ngurwo. Ariko ntabwo turunesha kubw'umubiri, ahubwo dukoresha umwuka w'Imana ko Imana yaruduhaye kugira ngo tuneshezwe nawo. Ubwo icyo ni igisobanuro utanze kubirebana n'umuntu. Umuntu ndimbona ndatangira nyine ndi kuvuga umuntu. Yego. Amaze kurema mu ishusho y'Imana rero, Imana yari ishaka kugira ngo azabyareruke nk'uko isezerano riri. Rira sezerano ryo kuvuga ngo umubyare mwororoke ntabwo ryahawe Adamu na Eva amaze gukora icyaha. Byabahawe batarakora icyaha, na nizo mpamvu nyuma y'ingaruka zaje zatuma ko abantu batororoka. Imana yavuze ngo umubyare mwororoke, ntacagombye kuba inzitizi zo kororoka kuri Adamu na Eva. Ariko icyaha haza ingaruka, noneho urupfu ishobora gutuma utororoka, uhabyara batanu bagapfira rimwe, cyangwa ntubyara ukaba ingumba. Ibyo byose rero byaje nyuma y'icyaha, abavutse nabo cyangwa bagapfa cyangwa ntunababyare ni ingaruka y'icyaha. Ntabwo byari biri muri gahunda y'Imana igihe yaremaga umuntu. Ahinduka noneho rero umunyabyaha. Uwo munyabyaha rero nizo mpamvu ijambo ry'Imana tubwira ngo Adamu wa mbere yari ubugingo buzima, Adamu wa kabiri yari umwuka utanga ubugingo. Wa munyabyaha niwe Yesu yaje gucungura kugira ngo azabone ubugingo buhoraho. Ariko none ijambo ry'Imana riravuga ngo n'uwizeye, kuko Imana yakunze abari mu isi bose, byatumye itanga umwana w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Bisobanura ngo uruhare rw'umuntu ni ukwizera, nawe Yesu Kristo yapfiriye bose adasize n'umwe. Umuntu rero amaze gukora icyaha agira ibice bitatu bimugenga. Akagira ikintu cyitwa umubiri, kurwubati
akagira ikintu cyitwa ubugingo nk'amaraso, akagira ikintu cyitwa umwuka ugendana n'umutima nama, aribyo bimuhesha kwihana. Igituma umuntu abasha kwihana nuko agizwe n'ibintu bitatu. Itungo ntiryakwihana kuko rigizwe na bibiri. Itungo rigizwe n'ubugingo n'inyama cyangwa n'umubiri. Ihene rero ntabwo ishobora gukora icyaha ngo ibimenye guhitagira umwuka w'ubugingo, wigira ubugingo gusa kuko ifite amaraso. Umuntu akagira umwuka umuhesha guhitamo, akagira n'ubugingo bw'amaraso, akagira n'umubiri, ku buryo kimwe muri ibyo iyo kivuyemo nta muntu ubaho. Iyo umubiri upfuye, umwuka uragenda ugasubira ku Mana, noneho amaraso agakama. Iyo amaraso akamye, umubiri urabora n'umwuka ukagenda. Iyo umwuka ugiye, ntiwongera guhumeka, umubiri urabora. None se paze ushaka kumbwira ngo itungo ryo nta mwuka rigira w'ubugingo? Ntawo, kuko ritihana ngo ryicuze. Ntabwo iyo rikoze nabi ribimenya. Niyo uribujije gukora nabi, ntabwo rimenya ko ari icyaha, nuko ritekereza kutabishaka gusa. Ngira ngo wenda nuko ritaremanywe ubwenge nk'ubwo umuntu aremanywe. Nyine ntabwo rigira ubwenge, niwo mwuka burya bavuga. Kubanga ubwenge ni uyu mwuka Imana duhumekiyemo. Okay, usomye hano mu itangiriro igice cya 9, umurongo waho ni wa 4. Itangiriro igice cya 9 umurongo wa 4 haratubwira ngo ariko ntimukaryane inyama n'ubugingo bwayo, nibwo maraso. Ni ukuvuga ngo hari ibintu umuntu abujijwe gufata kuguru kw'inka ukagucuka guteka yanjye igakomeza ikabaho. Icyo basaga kuvuga aha ngaha igakomeza kubaho, ariko warayiriye. Oya, ahubwo nagira ngo ahubwo ni ukurya ikipfishije utagikase ngo amaraso akivemo. Oya, oya, none se itorero ritunzwe n'imitego ryarya ibitanizwe? Itunzwe n'imitego. Imitego ye nuvuga ngo hari abatunzwe no korora, hari abatunzwe no guhinga, hari abatunzwe no guhiga. Ntabwo uri kubyumva? Bakagenda bagatega mu mashamba ari abakirisitu, zigafatwa. Sobara hari abakirisitu bajya gutega? Biterwa n'ubwoko. Abanyarwanda ntabwo barasobanukiwe neza ko ikintu cyose gipfanye amaraso yacyo atakivuyemo utemere kukirya. Nibyo ndi kukubwira. Ababeshejweho no gutega baratega, abeshejweho no guhinga bagahiga. None se wakuraho ubwoko? Aho ngaho uburyo umwe atubwira ati ngo kata igihe, wenda ukabafata urugingo rumwe ukarukata ukarutwara. Ukarutwara. Cya kintu yakomeza. Byakozwe n'intumwa hariya mu nama yabereye Yerusalemu. Yerusalemu wala. Ibyo babujije kukurya ko hagiyemo no kuryana ikintu n'ubugingo bwacyo. Nibyo ndi kubyumva. Ibinizwe niko ijambo ry'Imana rivuga. Ariko Pawulo hari yarabivuze ngo impamvu ntari Pawulo ahubwo ni Luka wanditse igitabo. Ariko abari bari mu nama ba Petero, ayo magambo yavuzwe na Petero mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa cyanditswe na Luka, yaravuze ngo kubera izo nyigisho zanyuze mu masinagoge ku masabato, nizo mpamvu tugomba guhiranya baba abanyamahanga bakabererekera Abayuda n'Abayuda bakabererekera abanyamahanga kugira ngo babashe kubana. Abanyamahanga bagira ibyo bababuza n'Abayuda bagira ibyo bababuza. Icyo gihe kwari kugira ngo bahuze abantu, ariko ntibabavuze ni icyayi. Hano ijambo ry'Imana rirahari. Ibyakozwe n'Intumwa 15 havuga ngo umwuka wera natwe, ubwo se umukozi bitahuze n'umwuka wera? Ariko impamvu yo hepfo kanyikwereke mu Byakozwe n'Intumwa ni ibice cumi na bitanu kugira ngo tuhasome. Ariko urumva iyo barimo kwandika urwandiko batangiye bavuga ngo umwuka wera hamwe natwe. Yego, kuri 28 aravuga ngo umwuka wera hamwe natwe, twashimye kutabikoreza undi mutwaro wose keretse ibi bikwiriye: kwirinda inyama zaterekerejwe, ibishushanyo bisengwa n'amaraso n'ibinizwe no gusambana. Ibyo ni mubyirinda muzaba mukoze neza, nuko murabeho. Icya karindwi rero, oya, ntabwo umurizo turamushoje ubwo. Wari wagiye mu itangiriro urimo gusobanura. Nari gusobanura umuntu. Mvuga ko umuntu agizwe n'ibintu bitatu. Niho nari ngeze. Niyo mpamvu nari nkubajije ni se. Agizwe n'ubugingo ariyo maraso. Akagira, noneho nasomye aho bigaragaza ko amaraso ari ubugingo, itangiriro ibice 9 umurongo wa 4. Mvuga ko noneho hakaba n'umwuka.
Nono ndabanga ituma umuntu agira akora icaha kihana ni cyage cye cy'umwuka ntabwo ari cyage cye cy'ubugingo bw'amaraso cyangwa cyage cye cy'umubiri ariko byose uko ari bitatu birakorana none warutubwiye none wari itungo ryo itungo ryo uko ritagira ubwenge nubango ubugingo bwayo buri mu maraso rirahumeka ariko umwuka si umwuka w'ubugingo kukutihana umuntu yakoze icaha yambara kabere y'icaha ariko Imana ikimureba ikamumekera mwuka w'ubugingo cyari igihe cy'ubuziranenge amaze gukora icyaha rero wa mwuka wari ukeneye kongera kuzurwa burya niwo rero Kristo yaje gutanga umwuka w'ubugingo kuri uwo muntu ukiri uhumeka ariko wapfuye mu buryo bw'umwuka kugira ngo abe muzima Okay, twagiye ubwo umuntu urangije kumusobanura. Nakubwiye ko iyi doctrine yamara umwaka. Tuvuze byose. Ariko icyo cyakubwira nuko umuntu ni mubi. Ariko arusha agaciro, ariko agashura agaciro abamarayika. Nandizo mpamvu Yesu Kristo kuba yaramuhaye agaciro atarigeze akora icyaha kugira ngo wa muntu ayinge gukiranuka kwe nuko umuntu yamuhaye agaciro gakobeye. Ego, twagiye ku ya karindwi. Icyaha. Imana rero mu ngobyi ya Edeni yarayimweretse rero mutambagiza ishyiramo ibiti bitatu. Igiti cy'igikundiro cyeraga imbuto ziribwa cyose irakimutambagiza irakimwereka. Hagati hari igiti cy'ubugingo yabashaga kurambura ukuboko yagikora karama iteka ryose. Hakaba n'igiti cy'ubwenge kimenyesha icyiza n'ikibi. Noneho rero Adamu Imana yamuremanye fakirite eshatu enye yamuremanye gutekereza imuremana kumenya imuremana guhitamo imuremana noneho umudendezo noneho Imana kuko yaduhaye fakirite zose zishoboka ngo twirinde abantu barazivogera Imana nayo ntabwo twakora ikibi ngo itubuze kuko yaduhaye umudendezo ntabwo ishaka kwivuguruza ngo ihungabanye umudendezo wayo ikubuza gukora icyo ushaka oya ariko wowe nizo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo ntabwo imbabazi z'Imana ntabwo zasibangagira urubanza ariko igihano cy'Imana nacyo ntabwo gisibangagira imbabazi subiremo igihano cy'Imana kirategurwa ku banyabyaha ariko ntigisibangagira imbabazi zayo kuri uwo munyabyaha kuko iyo yihanyura ababarirwa ariko izo mbabazi nazo turazitegereza zikaza ariko ntago zishobora gusibanganya urubanza ngo bivuge ngo rw'imbabazi z'Uwiteka zihari ntago tuzanyura mu rubanza oya izo mpamvu hari amahoro magatandatu ariko mbese dukomeze dukora icyaha kugira ngo imbabazi z'Imana zisage ngo ntibikabeho ugushanze kuvuga se ko buri wese afite urubanza imbere y'Imana wamaze kwihana nizo mpamvu Abakorinto ba kabiri ibice bitanu umurongo wa cumi birahari kuko twese tuzagaragarizwa imbere y'intebe y'imanza ya Kristo kugira ngo buri wese ahabwe ibikwiranye n'ibyo yakoze akiri mu mubiri ijambo ry'Imana ryavuga ngo byaba byiza cyangwa byaba bibi ni ukuvuga ngo ushatse kwerekana ko abantu bose bakijijwe hari urubanza rubategereje batsinde ariko barunyuzemo rurahari rurahari ubwo ushaka gusobanura itorero rizajya mu rubanza naryo mu gihe cyo gupima impano mu gice ca mbere cy'imyaka irindwi mu kirere nibyo bizaba biri gukora rizaba riri mu rubanza cyangwa rizaba riri mu gupimirwa zaba ziri gupimwa imirimo bazaba ari abanesheje ariko bari kureba uburemere bw'ibyiza wakoze kugira ngo Imana irebe uko izambika amakamba ntabwo ikintu urakisobanura neza yego ni ukuvuga ngo abizera Kristo Yesu uyu munsi wa none nk'uko tweretse ko igihano cy'Imana kidasibanganya imbabazi kandi imbabazi zidasibanganya urubanza zidakuraho urubanza yego ni ukuvuga ngo isi itorero naryo rizaca mu rubanza cyangwa rizaca ni ijambo ry'Imana ribivuga nicyo nshaka kubaza rizaca mu rubanza cyangwa ryo rizaca mu gupimirwa imirimo ni ibintu kuvuga ngo rizaca mu rubanza ngira ngo urubanza rwareba abakoze ibyaha oya tuzi yuko ibya Abakorinto ba kabiri ibice bitanu umurongo wa cumi haravuga ngo kuko twese dukwiriye kuzagaragarizwa imbere y'intebe y'imanza ya Kristo Yesu kugira ngo umuntu wese ahabwe ibikwiriye ibyo yakoze akiri mu mubiri ari ibyiza cyangwa ibibi none tukira
urubanze itoro rizacamo nuruhe ndi kuvuga ngo buri wese azabyina imbere y'intebe y'Imana bereko icyo ndimo ndashaka kumenya uyu munsi ngira ngo umuntu wizeye abababariwe ese amaraso Yesu nagajya hanagura ibyaha arabihanagura uretse ko adahanagura ingaruka zabyo waruvuze ngo imbabazi z'Imana ntabwo zishobora guhanagura icyaha cy'umuntu cyangwa urubanza oya ntabwo ariko navuze navuze ngo igihano cy'Imana ntabwo gisibanganya imbabazi n'imbabazi ntabwo zisibanganya urubanza yego none utamaraso Yesu ahanaguraho icyaha yego uyu muntu ahanaguye icyaha yego habanje imbabazi akurikiye amaraso ahanaguraho umuntu icyaha ni gute azajya mu rubanza none se abantu baboranye ari babiri batsinda bombi none se watsinze ntanyura mu rubanza aba yaburanye se kuko twebwe iyo ya abantu babiri abantu bira baraburana umwe ari kwigiza nkana sibyo umwe agatsindura agatsindwa ariko bombi bakabagenjeje bate barunyuzemo none se passe uyu munsi aba hari gukorwa iki hagati itorero na satani imbere y'Imana nibyo ndi kuvuga nti igihe cyo kugaruka kwa Yesu urabona Yesu ijambo ry'Imana muri Mateo 25 hari kuri 31 haravuga ngo ubwo umwana w'umuntu azagaruka mu bwiza bwe azanye n'icyubahiro mu cyubahiro cye n'abamarayika ngo nibwo azabarobanura nk'uko umungeri arobanura intama mu ihene icyo gihe ni urubanza ntabwo uransobanurira yego hari ikintu nkubajije uyu munsi ikimana iri gukora cyangwa se ari gukora hagati y'itorero yego yabamwizera hagati y'abamwizera ndetse n'abatamwizera n'uyu mwanzi wacu niki kiri kubaho uba Kristo ari imbere y'Imana aradusabira sibyo sikwavuga aravuga ngo Yohana ya mbere kabiri aravuga ngo bakundwa ndabinginga ngo mwe gukora icyaha ariko ntihagira ukora icyaha dufite umurengezi uri dusabira ku Mana niwe mpongano y'ibyaha byacu nyamara si ibyacu gusa ahubwo ni iby'abari mu isi bose ubu Yesu ari iburyo bwase ari kuduhongerera ari kudusabira satani nawe akahagera agiye kurega none umuntu wamaze guhongererwa yego nta ataraho hantu waga bakamuhongerera yego ajya mu rubanza yego ni ukuvuga ngo igiye cyo guhagarara mu rubanza kumburane hari uwakigezemo kuri kumburanira yego imbere ya data twese ko Imana niyo mucamanza mukuru nibyo arimo arabirangiza anatanga n'impungano none ni gute nzongera kwita burundi rubanza kandi hari uwabirangiza ni uzahagara rushimwe gushimwa gusa urumva se ari urubanza ni urubanza ntabwo ari urubanza maze ntabwo ari urubanza oya ntabwo ushimwa gusa se urumva ari urubanza none se turavuguriza ibyanditswe byera ni ukuvuga ngo ugiyewe ntabwo nzaba ngiye kuburana rero uzaba ugiye gushimwa nzaba ngiye gushimwa gusa n'amakamba none se abantu bazanganya amakamba niyo mpamvu nakubajije none se itorero rizahagarara naryo riburane naryo rizaburana rizahanyura imbere y'intebe y'Imana kugira ngo rishimwe ni ugushimwa gusa kuko waburanye arahara nimuri kutuburana ariko bibiri yavuga ngo bya bibi cyangwa ibyo byitoro ryakoze neza itorero byose ngira ngo hari ijambo Petero yigeze avuga ngo urubanza ruhereye mu b'inzu y'Imana tarabye ngo ariko se niba rutangiye mu nzu y'Imana ngo iherezo y'abatumvira ubutumwa bwiza rizabiri ngo cyangwa niba bigoye ko umukiranutsi akizwa ngo abatubaha Imana n'abanyabyaha bazabahe aravuga ngo nuko rero ababazwa ko Imana ibishaka niba bitsumura imyi wawe ubugingo bagumye gukora neza mu yandi magambo hari n'iri jambo Yesu yavuze muri Yohana kangahera yaravuze ngo ubu urubanza rw'abisi rwasohoye umutware wese abagiciwe bivuge ngo urubanza kugeza uyu munsi rurahari ahubwo abantu bari kurujyamo abatitabura urubanza ntabwo bazarujyamo ndi kuvuga ngo icyo ndi kuvuga aka kanya hari Imana umucamanza hakaba Yesu nk'avoka wowe none wanatanga n'impongano ubona atanga n'impongano n'ibyo urumva akaburego aribo twebwe hakaba ijambo ridushinja ko turi abanyabyaha iyo twemeye kwinjira muri urwo rukiko tukemera ko ijambo ridushinja ibyo dushinja ari ukuri twemera twihana hanyuma umuvugizi uri imbere y'Imana umucamanza mukuru aduhongerere nibyo none urumva se hari irundi rubanza dutegereje none se ijambo rivuga ngo twese siribwira abakristo nyine birumvikana twese nagira ngo iri jambo twese riri gusohora muri iki gihe Pawulo yavuze kuko urubanza rwo kuburana no guhanwa rurareba abatize ariko ni igihe cyo guhabwa ingororano hano babivuze nyine ingororano reka gushimwa ntabwo nge nabyita urubanza faze ntabwo gushimwa nabyita urubanza ariko bibiliya yabyise urubanza ni ukuvuga kugeza akanya ntabwo itorero rizatambuka nk'uko kandi ujye ubyigisha yuko rizapimirwa imirimo yego Nuzo upimirwa imirimo n'urubanza nabyo niko bibiri ivuga
baravuze gari ibyiza ari ni bibi tuzahaga wende reka tuzwe kubera ngo ni imbere y'intebe y'imanzi ya Kristo aha buri wese azahaga kubera ko Yesu nyine niyo ntego ye aha ariko nago twavuga ngo ubaza abari kubahagarara ko wese ko wese azahagarara azaba atari kubazwa iki naje tuzagikora oya nago nago itoro rya bazwa oya ndagubaza ngo bano twese eh tuzahagarara tuzahagarara ariko twamaze kubona kitorero no gushima oya ntabwo ari gucirwaho iteka eh ariko nakubwiye ngo nuwatsinze niyo mpamvu navuze nti none se niba uyu muntu ntacyo kiregwa ego hari yagiye kuhamara iki none no gushimwa cyangwa no gushimwa ubu nta kintu we nta jambo yemere kuvuga ntawe no gushimwa ntabwo ari kuburana ngo mbengo nyine kuki wakoze uti wenda se nabikoze cyangwa nakoze gutya na gutya ahubwo nuko uhaca gusa mushimwa mushimwa haleluya twebwe twakomeje twakomeje eh icyaha rero kigendera muri kamere y'umuntu Paulo yarabyanditse mu Baroma bice 10 ibice 7:14 haravuga ngo amategeko nayo umwuka ariko nge natwariwe gutwarwa n'ibyaha nduwa kamere none waravuga ngo njya gukora ibyiza bibi kandanga imbere kishimira amategeko y'Imana mu mutima wanje ariko akabone kirindi itegeko riri mu ngingo zanje rirwanya itegeko ry'Imana rintegeye gukora ibyiza aravuga ngo akaba intambara mu mubiri w'umuntu maze ihangane gato ugeze ahantu hakomeye yego ahantu hakomeye ku bantu bitwa bubu cyatrebye bakunda kwifashisha aho hantu kuko turi ku ijambo ryitwa icya yego icya tugomba kukimenya icyaricyo ese cyaho umuntu akora ubundi cyaha niki icyano kwica amategeko muri definition ya theology na bibilia usomye Yohana ya mbere gice cya 3:4 aravanga umuntu wese ukora icyaha abagomye kandi cyaha nibwo bugome aravanga ubugome signifie kwica amategeko aho rero nanone tugaruka ku badivantise k'ibyo bavuga rukuri yo ya mategeko ubwo ntabwo twayasobanuye nizo mpamvu dutegereje kuzabiri ubwo naho birasaba ko nanone ujye kuyasobanura urumva cyaki ya topic ibaye ndende cyane oya nani doctrine ni ndende doctrine ni ndende cyane uko nujye gusobanura icyo kerekana ko icyari ku itegeko ry'Imana cyangwa se amategeko y'Imana ukabugomeye Imana yego birasaba ko nanone usobanura niba ibyo abadivantisi bavuga rukuri harabaje bavuga ku kingo ngaruka ku badive nubundi se ntabagarukaho impamvu mbagarukaho nuko idini ryabo ryubakiye ku kintu kitwa amategeko yego tutagarutse rwa amategeko ngo turebe ntago twaba turi kuvuga ariko tuziga amategeko tuvuge ngo amategeko ni iki naya reka dusubikira hangaha dushimire abari badukurikiye yego tubibabwira yuko tutarangije intego ya karindwi ni ya karindwi ya munani dutangiye ya karindwi pasteur mu gusoza urabwira iki abantu hirya no hino bakizerera mu bamarayikamo agakiza ese kindi ya niki ntashatse nibagiye kukubaza turi ku isomo rya marayika nari kukubaza niba Yesu na bari marayika ariko aho twaharenze ariko nk'abantu bakizerera gakiza mu bamarayika urababwira iki icyo ni cyambere cyakabiri twari turi kuvuga umuntu uramubwira iki kwamaze kwimenya ni iki yakora kugira ngo abashe kwemerwa n'Imana icyagatatu ko tugeze ku cyaha cyaha cyo nabo turakivuga neza ahubwo ibi bintu bibiri aba bantu babwira iki abantu bizera abamarayika turabarangira mu byakoze n'umurongo wa 12 ntarindi zina ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo ntabwo abamarayika batumwe n'Imana gucungura Yesu Kristo wenyine wabyawe na Maria ni Imana yigize umuntu kugira ngo abashe kwikorera ibicumuro by'abari mu isi bose bisobanura ngo ntiyigeze akora icyaha koko ariko Imana ngo yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu kugira ngo duhindure gukiranuka kwayo nta handi twacungurira uretse muri Yesu abizera abamarayika bazarimbuka abizera izindi Imana zitari Imana rurema yigaragarije muri Yesu Kristo nabo bazarimbuka ko ari Imana nyinshi ariko Imana yigaragarije mu mwana we Yesu Kristo wira mucungura abantu niyo yonyine ibonerwa mwagakiza nico nabagira inama mwemerere uwo mwana Yesu Kristo kuko ufite uwo mwana ni ufite nase umuntu tumenye ko
kwemera ko turi abanyabyaha turi hose twaba turi abakristo twaba turi abapagani icyo kintu kikaba mu mutima ukemera kuri umunyabyaha kugira ngo Imana kuko twatsindishirijwe kubwo igitambo cya Yesu Kristo kwemera kuri umunyabyaha ukemera ko Yesu Kristo wabambwa ari umuziranenge noneho ukabasha kwatuza akanwa kawe uvuga ibyaha byawe ijambo ry'Imana ravuga ngo uzakizwa abaroma ibiki cy'umurongo wa cyane avuga ngo ni watuza akanwa kawe ko Yesu Kristo ari umwami kandi ukizera mu mutima wawe ko Imana yamuzuye mu bapfuye uzakizwa umuntu rero akeneye gucungurwa kandi Yesu Kristo ni igitambo cy'iteka icyo asigaye ni ukwakira okay hanyuma mu gusoza ndibwira ko ni ubutumwa muhaye abari badukurikiye kuko dushaka kugira ngo twige inyigisho nzima twize ibyanditswe byera twiga ku mana twiga kuri Yesu Kristo twiga ku mwuka wera twiga ku bamarayika twiga ku muntu tayi utangira gucaha kugira ngo tuzarangize izo nyigisho zose zigize inyigisho shingiro z'itorero kugira ngo abakristo bazazikurikira uko ari ibice cumi bazabashe gufata umurongo w'imyizerere ishitse kandi igana kuri Yesu Kristo ubundi bazahite banahuza niyo bari bafite barebe ko araho bihuriye barebe ko araho banyuranije nabyo udakurikiza doctrine ziba ziciye iruhande yes Imana ibaho umugisha kubwo kudukurikira ya pasi mbere kudusengera mwatanga adresse zanyu ni pasteur Mpazi Birego izina ryanje nkaba nkora umurimo w'Imana wo guhugura abapasteur n'ubundi nimero ya WhatsApp ni 0786666620 naho igendanwa ku bagize ibibazo ku nyigisho bakurikiza ba buri munsi ni 0783407035 murakoze Imana ibahubungisha ya mudusengere Mana turagushimiye turaguhimbaje ugize neza uyu mwanya kwabanye natwe mu ijambo ryawe waravuze ngo abantu bose bafite inyota bakwegere abakwizera imigezi y'amazi zatemba iva mu nda yawe werekeje ku mwuka wera ugiye kumanukira abigishwa ndagushimiye mwabi kwabanye natwe mu ijambo ryawe reka ijambo ryawe rikomeze imitima y'abaryumva bari mu mahanga yose mu bihugu bitandukanye kugwira ngo buri wese nk'uko ijambo ryawe rivuga ngo kwizera kwacu kuva ku byo twumva kandi ibyo twumva bimwe mu ijambo rya Kristo Yesu ubwo tumaze kuganira ku magambo yawe reka amagambo yawe dukomeze kandi atubere umutsima utera ubugingo mu izina rya Yesu Kristo amen ya reka dushimire wowe wari ubanye natwe muri kiganiro kandi Imana igumugishe cyane ikomeze gushorera ubutumwa bwiza muri wowe kandi urushaho gushorera imizi muri Kristo Yesu ukomeze kudufasha kwamamaza ubutumwa bwiza musharinga ku nshuti zanyu n'abavandimwe basi namwe turabashimiye murakoze cyane Imana ibahe umugisha reka caturinze mukomeze kugira ibihe byiza kigano n'akagaruka azaba afite ingororano yo guhema buri wese guhana n'imirimo yo kurira no ku isi nawe nshuti yanjye aza kwa mikikamba